Uyu ni umubyeyi twategarugori Jacqueline utuye mu karere ka Rwamagana mu murenge wa Muyumbu mu ntara y'Iburasirazuba bw'u Rwanda ukomeje gutabaza nyuma yo gufunga ubwo aburanaga isambu yasigiwe n'ababyeyi be ndetse akaza no kwamburwa abana be nk'uko asobanura uko byagenze kugira ngo ashobore kuba yakamburwa abana be dore ko asobanura ko uku gufungwa kwe kwagizwemo uruhare n'umuyobozi w'aka karere ka Rwamagana ariwe Mbonyumuvunyira Jabu. Natsindiye ubutaka bwa data, ubutaka amaze kubutsindira nteza kashe mu ruzi y'urukiko ajya nsaba ngo mpabwe ibyanjye aho kugira ngo bame ibyanjye bahitamo kunyambura abana bamfungiye muri transit ya Rwamagana. Ninde wagufungiyeyo? Ni meya w'akarere ko nafashwe na polisi ya Muyumbu. Meya imodoka ingeza muri transit, ingeje muri transit baramfunga, bamfungana n'abana batatu witwa niwe mugore Perusi. Meya bizamo gute tutarajya aho ngaho? Meya niwe wategetse ngo bamfunge kuko ngiye nagezeyo mbaza abapolisi. Masanze bamfunze ndabaze se ko nzanywe namba ya mapingu bamfashe mvi nivire mu kazi mu kiraka bagahita bamfatira ku muhanda bagahita banshyira mu modoka imodoka y'akarere ko yari itwawe n'uwitwa Patrick ukuri daso mu karere bakampakira imodoka bakanjyana nkabaze se mu njyanye henga icyo ujyane ngura kimenye uhageze mpageze mbaza abapolisi bagiye kumfunga barambwira ngo nimeye ugufunze ndabwira se basi mwamaye igipapuro kigaragaza ko mfungi wahangaho barambwira ngo hoya ngo nta gipapuro we tuguha ngo ufunzwe by'agateganyo none se ni ufunzwe by'agateganyo ufungiye muri transit ya Rwamagana iherereye he iherereye hari imbere y'ikigo cya polisi cya gisipa cya gisirikare ubwo baramfunga bamaze kumfunga namaze mu munsi wa mbere wa kabiri wa gatatu wa kane ndafunzwe ku itariki 22 z'ukwezi kwa gatanu umwaka washize n'abana mwari mukiri kumwe ngo n'abana banjye nari ndi kumwe nabo muri gereza batatu umukuru afite ingahe umuto afite ingahe umukuru afite 9 umukurikira afite 7 uwo nonsaga ku ibere afite amezi 11 waje noneho muri icyo gihe wamaze aho ngaho n'abana mwari mukiri kumwe iyi n'abana banjye twa tukiri kumwe barangije meyaraza meyamaze kuza yaraje muri ibonanira me yaraje ubwo azana imodoka ye kuko ndamuzi n'imodoka ye ndayizi yitwa Mbonyumuvunyira Jabu azana imodoka ye arangije abwira komanda ngo nakingure tegurugori komanda arakingura komanda amaze gukingura ndasohoka n'abana banjye umwe mfasha n'unafasha haneruye n'akandi gatoya meyarangije aramwe ngo tegura ngo aba bana rero ngo ngiye kubatwara ndamubaze se urubajyanye he arambwira ngo abajyanye ku ishuri ndamubwira se bazijya kunyereka ikigo bagiye kwigamo n'inzaba nyirhonza ajye kwisura abana banjye arangije meya arambwira ngo tegura ngo nawe nturiho ngo turakwifite gutya mu ntoki meya mbonye umuvunyi na Jabu umuyobozi unyomora w'akarere ka Rwamagana arambwira ngo nanjye sindiho ngo baranyifite ngo barankuze icyo bashaka ubwo meya kubita abana banjye mu modoka arabajyana babiri asigira gatoya nasaba ko mwankuru umuvugizi imyanga agaragaza aho abana banjye yabajyanye kuko ntago namuyoberwa wanyambuye abana kuko yayabanyambuye ampambiriye mfunze abamaranye umwaka n'amezi 3 wigeze ubibwira izindi nzego zisumbuyeho z'uko wabuze abana kandi batwawe n'umuyobozi w'akarere ka Rwamagana narabivuze ndetse njye no kuri komisiyo y'uburenganzira bwa muntu ikibazo ndakivuga amaze kukivuga nta kintu bagikozeho nyuma nibwo bampamagaye barambwira ngo bagiye gukorana na meya bagiye bambe ku kumurenge ngo ikibazo cyanjye ngo bakivuzeho ngo basanga ngo nakarengane nakorewe nkibaza ukuntu natsindiye ibintu narangiza nkamburwa abana abo bana bo inzego zakubwiye ko baherereye hehe barambwiye ngo barabaza meya bahamagara umurenge gitifu umurenge akavuga ngo abana barahari ngo bari mu kigo cy'imfubyi mwibaza rero ukuntu nimba abana ariho ukuntu abana banjye bajya kurerwa nk'imfubyi mara indi mama wabo noneho nkibaza ko gatoya umubyeyi wagafashe bagatesheje ibere ndi mama we umuntu urimo kunyonyereza umwana wambwira ngo ninde niki cyaka cyabakibyisha nyuma kuri ubu ngubu ukomeje gusiragizwa ndetse ukagezwa n'utwarwa abana mu gihe uri kuburana ibyawe nk'uko bigaragazwa n'impapuro nuko nahabwa ibintu byanjye narabitsindiye ndazira urwo rubanza uko ibintu babitegeka abayobozi ngo bameshe ibintu byanjye ntibabime inyungu bazifite abo bayobozi inyungu bafite n'izihe hatuyemo abayobozi harimo n'abayoboye akarere ka Rwamagana Abuduri Karimu ni naye muntu wabanje kugura muri iyo sambu yacu nzana ibipapuro bihagarika ibikorwa bakoreramo abandi harimo ngo uwitwa Kihangire Bishop nuko umuntu mbona aburana ibintu bye kandi biri mukuri bakamuhindura umusazi kandi meya ariwe akagombye kundenganura akaba ariwe undenganya
Iyo mba ndi umusazi nagomba nkweretse kashe muri za originali y'urubanza natsinzemo nagomba nkweretse inyandiko ya meya yampesheje ibyanjye nagomba nkweretse ya gitifu yampesheje ibyanjye ubuyobozi bwose bwagiye bumesha ibintu byanjye ahubwo kugira ngo bamemeshe ubu ndahigirwa gupfa n'ushobora kumva ukumva ngo birarangiye kubera iki kibazo kitava mu nzira kirawufite ariko ngiye nabwo ngufite n'icyo ugenderaho kugaragaza ko ntumutekano ufite rero urubanza narutsinze 2010 none bigeze na kangahe ikibazo cyane kitarakemuka kandi buri gihe ariko mbaza n'ose n'iki kibyihisha inyuma cyo gituma utabona ibyawe kandi warabitsindiye n'abayobozi abahe bayobozi bakarere harimo meya Rwamagana na vice meya we uku gufungwa k'uyu mubyeyi gukomeza gushimangirwa n'umwe mu baturage bazi iby'iki kibazo ndetse akagaragaza ko yagerageje no kuba yakurikirana amakuru uyu mubyeyi nawe bikaza kurangira afunzwe nk'uko abisobanura ngezeyo ndabivuga mpagaza ha n'amagura abiri naramwiboneye n'abana be batatu bose bafungiye muri gereza bakubwiye kubaza icyo ugerageje no kubaza narabajije icyo gihe nabanje kubaza nabanje kubaza ku murenge uko byagenze ubwo baraturage barambira bati twe ntago tuzi cyazira twe twabonye bamutwara gusa ntago tubizi ugeze kuri transit nyine bigeze bamugoba muravugana nageze kuri transit kuko urabona haba hari mu idirishya umuntu naramubonye aterura akana gutya abana arabanyereka mbaza komanda ndamubaza se uyu muntu bimeze bite arambwira ati rero uyu muntu yaje ahangaha ubwo wijya igendera ibindi tuzakemuka njyewe nagiye kubona nari nivire mu kazi ngiye kubona mbona banyambitse amapingu banwaye kuri polisi ndabaza se bimeze mu karere ka Gatsibo ubwo ndabaza se bigenze bite ubwo umupolisi ahita akuramo taci ahita anyereka nyine anyereka ishusho y'uyu muntu n'abana be batatu bati uyu muntu uramuzi ndareba ndavuga ati uyu muntu ndamuzi rero ati ugiyemo hariya uyu muntu uzavamo ari uko twamubonye biranyobera kundabantu ubwo ntakundi ubwo nuko bigenze kugeza ubu ngubu rero iki umuzi w'iki kibazo n'uru rubanza atarangirizwa nanjye nasabaga ubuvugizi mukorera ubuvugizi ikibazo gitera aya makimbirane yose ni ubutaka no kukwamburwa abana ni ikibazo cy'ubutaka yatsindiye adahabwa nibande babyishimye inyuma urebye nk'uko yatangiye abisobanura n'ubuyobozi kuko ubuyobozi bwo bwiyandikiye impapuro buvuga ko uyu muntu agomba kurangirizwa ikibazo ariko ikibazo bigahera aho ngaho yajya kubaza akirupa akamwirukankira muri gereza ni mugiye kuri iki kibazo twashatse kuvugisha umuyobozi w'akarere ka Rwamagana ariwe Mbonyi Muvunyira Jabu tumwandikira ubutumwa bugufi tumubwiye iby'iki kibazo atubwira ko tutakagombye kuba twakimubaza ngo ahubwo twakibaza umunyamabanga nshingabikorwa w'uyu murenge wa Muyumbu twahise tumuhamagara ku murongo wa telefoni maze umunyamabanga nshingabikorwa w'uyu murenge adusubiza atubwira yuko kuri ubu abana b'uyu mubyeyi bari kurerwa na marayika murinzi ngo kikaba ari icyemezo cyafashwe n'umurenge ndetse n'akarere nitwa Bahati Boneze twese w'umurenge wa Muyumbu hafatwa umwanzuro ntabwo umwanzuro wafashwe n'ubuyobozi n'akarere karimo abana bahabwa marayika murinzi niwo barera abana bameze neza nta kibazo bafite akomeza agaragaza yuko inzego zitandukanye zizi iby'iki kibazo kugeza no ku biro by'umukuru w'igihugu aribyo perezidansi nta maherezo ahari iherezo rihari ararizi ntabwo urwo rubanza rushoboka kurangiza ni ibintu twasobanuye inzego nyinshi ndetse fayire ya tegarugori nta rwego na rumwe tutaragezamo iyo fayire no muri perezidansi barayidusabye ni imanza ridashobora kurangizwa ni urubanza rudashobora kurangizwa ni mu gihe kuri ubu mubyeyi yahungiye mu karere ka Nyagatare gusa akaba akomeje kugenda akorerwa ihohoterwa inzego zitandukanye zireberera Remi Ngabo Nziza BTN TV mbonye mbuye abana banjye akaba yaranciye iwacu aho mvuka ubu ahandi ho yambona ntiyangirira nabi icyo nicyo kibazo mfite nsaba iki noneho ndasaba kurenganurwa rwose nkakora ubuvugizi nkarenganurwa ku bwanjye uko mbyumva ndumva iki kibazo cyagera kuri perezida wa repubulika akaba ariwe undenganura kuko abandi bayobozi nagiye njya mbona byarabonane babyirengagiza babibona kuri ubu turutse hehe ubu nturutse aho bita buguma muri za Nyagatare gusa ntabwo umurenge nawe uvuga
ariko naho ngaho nturutse kugira ngo mpave kugira inanga binsaba amafaranga 5000 bya tiki. Se yafunzwe nabandi wundi yari afungiwe hehe? Yoko meruka uyu mudamu yari ari ku murenge. Arimo asaba gitifu umurenge yuko murenge wahe? Umurenge wa Muyumba. Asaba amusaba kumurangiriza ikibazo. Agahora murirega ngo ejo ngwejo ngo ndi mu nama ngo gutya na gutya. Ubwo biza kurangira telefone y'uyu mudamu ivuyeho. Numva biranyobe ndabase ku muntu twavuganaga bigenze bite. Hacho iminsi 5. Mita nihuta cyane ndaza nzano ku murenge ndabaririza umuntu barambira ngo bamutwaye transit. Transit se yagiye gukora iki? Ngubwa nihari nyine genda umureye mu karere ka Rwamagana ngo niho bamutwaye. Ugezeyo noneho waramubonye? Ngezeyo ndabivuga mpagaza aha n'amaguru abiri. Naramwiboneye n'abana be batatu bose bafungiye muri gereza. Bakubwiye ko bazira icyo ugerageje none kubaza? Narabajije icyo gihe. Nabanje kubaza, nabanje kubaza ku murenge uko byagenze. Ubwo baturage barambira bati twe ntago tuzi icyazira, twe twabonye bamutwara gusa ntago tubizi.